Nuba ku gitanda wikopesheje, habe ndava ndajya, ni ukwirirwa unywa amafeyo akanywa Nyabugogo we. Kandi man, reka nkubwire, nakubwiye dutangira ngo utazi ikimuhatse ari amabya si igitsure. Kandi ari byo usigaje kuyareba nyine, uzi usigaje iki? Njyewe sinteze kuzabahisha iryo fege. Nimba ndinyweye, namaze naryiguriye, umfollowinge. Umva, reka bagomba no kumfollowinga. None se Ni agahato se? Oya, ntabwo ari agahato. None se abamfollowinze bose ni agahato? Urumva wagira ngo uri kubategeka nkaho Mpereza iyo ufite telefone, mpereza iyo nkaho telefone. ufite no Mpereza iyo telefone iri aho ngaho. Ufite Mpereza iyo igisasu telefone aho urabatera ngaho, yimereze. kugira ngo bagufollowe. Mpereza iyo telefone, mpereza iyo telefone mwana, mpereza iyo telefone, mpereza iyo telefone, mpereza iyo telefone, mpereza iyo telefone. Bana, ubwo bujana aho ngaho. Umva, mpereza iyo telefone Nta mwana. n'isoni, telefone yanjye niguriye Oya, sha. yimpe Telefone mwana, yanjye yimpe. niguriye wowe. Wayiguriye, wayiguze angahe se? Ayo uyiguramo saa intuza. Umva, umuntu uramfollowinga nonaha ndahita mukorera follow back. Mujye muva kuri bariya birirwa mufollowinga. Followinga aka kanya, telefone ngiyi, followinga mpite nkufollowinga back aka kanya. Ariko man, reka nkubwire, sibyo? Dore se gato. Oya, ariko ubundi muba mwumva ngo muzajya mugenda ngo nyine ngo ibintu mubishyire ku ntuza, ngo mwumve yuko ubuzima muzabuhisha. Ubundi mwagiye mubaho muri, ukamenya nimba uri uwo uriwe, ukamenya ngo ukuvuga ngo wewe uzagendana nande se? None se ubundi hari ibintu muba mudakwiriye gukora. Izi ni imbuga nkoranyambaga. Wowe niba waraje ku mbuga nkoranyambaga ukavuga ngo uzajya ushyiraho ubuzima bw'igice, ibyo ntabyo. Nimba unywa urumogi, runywereho. Nimba unywa akanyanga, yinywereho. Nimba unywa itabi, rinywereho. Followinga ngukorere follow back.